Uyu mugabo rero yitwa Mao Zedong. Ni igihangange intavugirwamo impirimbanye muri politiki umurwanyi w'akataraboneka washishikajwe no guhindura amateka. Kuba ubushinwa bumeze uko nguko tububona bubikesha Mao Zedong. Muziko ni mpamvu abashinwa barya hafi buri kimwe cyose babikesha Mao Zedong. Yari afite amahame, amwe mu mahame yagenderagaho yari ayo kurya byose byatunganyijwe neza. Ni mpamvu ibiribwa byinshi abashinwa barya bitangaza isi yose. Uyu mugabo rero yize amashuri abanza mu ntara ya Hunan, ari naho yavukiye mu gace ka Shaoshan. Nyuma yaje gukomeza amashuri ye mu ishuri rikuru rya Hunan First Normal School, arangiza muri kaminuza ya Pending. Yize kandi mu ishuri rikuru nderabarezi rya Changsha. Aha yahize hagati y'umwaka w'1913 kugeza umwaka w'1918. Yavuye rero ari intyoza mu bitekerezo mpinduramatwara. Yaje kubona imirimo mu isomero muri kaminuza y'i Beijing, kugeza ubwo imitekerereze yatumye uwari umukoresha ashishikazwa no kumva ibitekerezo n'imyanzuro ya Mao Zedong. N'umundi aho ngaho yakoraga yayoboranaga igitugu, bamwe bakavuga ko agira n'ubugome n'ubugambanyi bwinshi, ariko imitekerereze wari ushinzwe isomero akayikunda cyane. Mu mwaka w'1920 Mao Zedong yashakanye na Yang, ni naho yinjiye mu ishyaka rigendera ku mahame ya gisosiyalisti. Nyuma yaho rero haje kuba ubwicanyi mu Bushinwa, abaturage barahunga ku mpamvu y'intambara. Abataravugaga rumwe n'ishyaka ryari ku butegetsi rya Chiang Kai-shek baje kwivumbura rwose bakora imyigaragambyo. Aba rero bari bayobowe n'uyu mugabo Mao Zedong. Gusa baje gutsindwa bituma miliyoni y'abaturage bahasiga ubuzima, abandi barahunga. Mao rero ntiyasibaga gushyiraho imitwe igendera ku mahame ya gikomunisti mu ntara ya Hunan na za Jiangxi. Mu mwaka w'1930 yashakanye n'undi mugore, nyuma yaje no gutorerwa kuba uhagarariye ishyaka rya Soviet Republic of China. Mu mwaka w'1958 Mao yazanye impinduka mu bukungu, aho ubutaka bwasaranganyijwe abakene. Yashyizeho gahunda y'imyaka itanu igamije kuzahura ubukungu ndetse no guteza imbere inganda yari yaratangiye mu mwaka w'1957. Ibi byose yabikoraga kugira ngo ubukungu buhinduke bube bushingiye ku nganda kurusha uko mbere bwari bushingiye ku buhinzi. Ibi rero nibyo bintu abashinwa bamukundira, bakavuga ko yazanzahuye igihugu cyabo. Ubushinwa bukaba buri mu bihugu bya mbere ku isi bikize. Inganda rero yazisize mu maboko ya leta, hanyuma abahinzi bibumbira mu makoperative agamije gukorera hamwe ndetse no gusaranganya umutungo w'igihugu. Uko niko rero yashakaga guhindura umuryango mugari w'abashinwa ndetse afatanyije n'abo bayoboranaga. Ibyo byose yabikoraga adaha agahenge abo batavugaga rumwe, harimo incabwenge, abacuruzi. Muri make Mao yakoze impinduka muri politiki, ubukungu. Mao azwi nk'uwashinze Ubushinwa bwa nonaha, bamufata nk'umubyeyi w'Ubushinwa bw'ubungubu. Yabaye umuyobozi w'imitwe mpinduramatwara nka muvoma Maoist. Impamvu bamwitaga umugome ni uko abantu benshi bapfuye ubwo yari ari ku butegetsi ugereranyije n'abapfuye ku bwa Joseph Stalin cyangwa se Adolf Hitler. Mao yagiranye umushyikirano n'ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani n'ibihugu by'i Burayi. Mu mwaka w'1972 Mao yagiranye umuhuro na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwaga Richard Nixon ubwo yari yagira urugendo mu Bushinwa. Yahaye rero umurongo Ubushinwa mu bice bitandukanye nko mu buzima, politiki n'ubucuruzi. Ariko imibanire ye n'amahanga yaranzwe no gucengana no kwishishanya bitewe n'amakare n'amarere yari yibitseho. Uyu mugabo rero niwe watumye abashinwa bari kuri uru rwego tubabonaho. Abantu rero bifuje ko nagaruka ku magambo yahindura ubuzima yavuzwe n'uyu mugabo, ntabwo nabarenze ingohe kuri uyu munsi. Gusa amwe mu magambo ye arakaze
amwe na none agaragara mu bugome ariko hari na yafasha abantu. Mao yigeze kuvuga ngo igira ku mbaga nyamwinshi ubone gutangira kwigisha rubanda. Yaranavuze ngo insinzi si ukuyirota ahubwo ni ukuyikorera. Mao yavuze ijambo rikomeye rinateye ubwoba ngo ibyo kurya bidahagije. Ni byiza kureka kimwe cya kabiri cy'abantu bagapfa kugira ngo ikindi gice gisigaye kibashe kurya bihagije. Yavuze irindi jambo rikomeye rinateye ubwoba ngo urupfu rufite inyungu kubera ko igipfuye cyose gifumbira ubutaka. Yavuze n'irindi jambo rikomeye ryo kwishongora ariko ririmo nanone ubwenge. Mao yaravuze ngo umugabo ukomeye ni wa wundi bashobora gutera amabuye, yarangiza agafata ayo mabuye bamuteye akayubakamo urufatiro rukomeye. Yaranavuze ngo abaturage ubwabo nizo mbaraga twifashisha dukora amateka. Aranavuga ngo urubyiruko nizo mbaraga zikomeye kandi z'ingirakamaro muri sosiyete. Yanashimangiye rya jambo rigira riti nta gutegura nta ntsinzi. Mao yaravuze ngo imbaraga za politike zituruka mu munwa w'imbunda, ububasha bw'abategetsi buturuka mu kanwa k'imbunda. Abafite imbunda burya bafite imbaraga, kandi abafite imbaraga nibo bategeka. Mao yaravuze ngo ibintu byose biri munsi y'ijuru biri mu kajagari. Aranavuga ngo kwishyira hamwe si urukundo, ahubwo kwishyira hamwe ni inyundo dukoresha duhonda abanzi bacu. Mao yaravuze ngo impinduramatwara ntabwo ari ibirori byo kurya cyangwa se kwandika inyandiko cyangwa gushushanya, nishobora kuboneka mu buryo bworoshye kandi bworoheje. Yaravuze ngo tugomba gushyigikira ibyo umwanzi arwanya kandi tukarwanya ibyo umwanzi ashyigikiye byose. Shyigikira iby'abanzi bawe barwanya. Niba ubona hari ikintu umwanzi wawe ari kurwanya, gishyigikire cyane kubera ko bizamurya kurushaho. Kandi urwanye ibyo umwanzi wawe ashyigikiye byose. Mao yaravuze ngo abantu bavuga ko ubukene ari bubi, ariko mu by'ukuri ubukene ni bwiza. Uko abantu barushaho gukena niko barushaho kuba impirimbanyi z'impinduramatwara. Uko abantu barushaho gukena niko barushaho gukenera impinduka. Uyu mugabo yaravuze ngo ibiryo bibi bisangiwe biruta kure ibiryo byiza byikubiwe n'abakomeye gusa. Ibiryo bibi bisangiwe biruta kure ibiryo byiza byikubiwe n'abakomeye gusa. Yaravuze ngo ineza yo mu magambo itanga kwigirira icyizere, mu gihe ineza yo mu bitekerezo itanga kwisobanukirwa, ariko ineza yo mu bikorwa itanga urukundo, yongera urukundo. Aranavuga ngo imbaraga wishatsemo wenyine nizo mbaraga zikora amateka. Mao yaravuze ngo mu bihe bigoye ntitugomba kwibagirwa ibyo twagezeho. Ibyo twagezeho bitugoye nibyo bitwongerera imbaraga zo gufata ejo hazaza heza. Nugera mu bihe bikomeye ujye wibuka bya bindi wagezeho mu buryo bukomeye nabwo. Niba waranyuze mu bimene by'amacupa kubera iki watinya ibimene by'ibicuma? Nugera mu bihe bigoye ujye wibuka ibindi bihe bibi wanyuzemo kandi ukabirenga ukaba ugihumeka kw'abazima. Mao yaravuze ngo iyo ushaka gukangura ingwe ukoresha inkoni ndende. Yaravuze ngo mbere yo gukemura ibibazo urabanza ugakora iperereza ryimbitse ukoresheje ubunararibonye. Iyo wamaze gukora iperereza ibibazo birakemuka. Mao yaravuze ngo mu mugezi iyo ugira ubwoba bwo kurohama wirinda kubitekerezaho. Nutabitekerezaho ntabwo uzarohama, ariko nubitekerezaho uzahita urohama. Mao yaravuze ngo mwana wanjye hari ibintu bibiri utagomba gutinya,
icya mbere ntugatinye ingorane, icya kabiri ntugatinye urupfu. Byombi biri mu ruziga rw'ubuzima, ni ahantu wabicikira. Uyu mugabo aravuze ngo ibintu bishya ntibishobora kuburamo inzitizi, ndetse rimwe na rimwe biba bigomba gusubira inyuma kugira ngo bibashe gukora. Ibi byatera imbaraga umuntu wese utangira business. Ibintu bishya ntibishobora kuburamo imbogamizi, rimwe na rimwe binagomba gusubira inyuma kugira ngo bibashe gukura. Ushobora gutangira business none ahangaha wahura n'imbogamizi ugahita uyivamo, ariko Mao Zedong arakubwira ngo iteka ryose ibintu bishya ntibishobora kuburamo inzitizi, ndetse buri gihe biba bigomba gusubira inyuma kugira ngo bibashe gukora. Iyo utangiye ikintu gishya hari igihe bitaguhira nk'uko wabitekerezaga, hari igihe biba ngombwa ko bisubira inyuma, hari igihe biba ngombwa ko uhomba kugira ngo ubashe gukora, kugira ngo business yawe ibashe gukora. Ibiduca intege nibyo bitwongerera imbaraga, nibyo bidukuza. Mao Zedong yaravuze ngo ntugahe umwana ifi ahubwo mwigishe uko bayiroba. Nuha umwana ifi uzaba umukoreye umunsi, ariko n'umwere kuko bayiroba uzaba umukoreye ubuzima bwe bwose. Aranavuga ngo nk'uko ikibatsi kiva mu nyenyeri ntoya gishobora gutwika ikibaya cyose, ni nako imyumvire y'umuntu umwe ishobora gukongeza igihugu cyose. Mao yaravuze ngo mu bushyuhe bukwiye igira ihinduka inkoko. Aranavuga ngo nta bibazo nta buzima, nta bibazo nta n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyabaho. Mao Zedong yaravuze ngo abaturage bameze nk'amazi, mu gihe ingabo z'igihugu zimeze nk'amafi. Abaturage bameze nk'amazi, ingabo z'igihugu zimeze nk'amafi muri ayo mazi. Mu magambo yose Mao Zedong yavuze reka nyasoreze kuri iri ngiri. Mao yaravuze ngo iyo ushaka kumva uburyohe bw'ikintu icyo ari cyo cyose, ugomba guhindura ukarya no ku bundi bwoko bwacyo. Uri kumva iryo jambo? Iyo ushaka kumva uburyohe bw'ikintu icyo ari cyo cyose, ugomba guhindura ukarya no ku bundi bwoko bwacyo. Hari igihe ujya ku bundi bwoko bwacyo ugahita usanga cya kindi wahozeho, nicyo kirenze byose. Ni bya bindi bavuga ngo umwana udatembera yibeshya ko nyina ari we mutetsi wa mbere ku isi. Umwana utazerera agira ngo nyina ni we mutetsi wa mbere mu isi. Iyo ushaka kumva uburyohe bw'ikintu icyo ari cyo cyose, ugomba guhindura ukarya no ku bundi bwoko bwacyo. Iri jambo ryagucitse duhurire kuri YouTube channel dash dash TV. Genda ukore subscribe tuye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima.